nshuti zanjye, reka mbibutse amwe mu mazina y'abakobwa ushobora kuba wakuramo umugeni. Amwe muri ayo mazina y'abakobwa ushobora kuba wakuramo umugeni ni aya ngaya. Abantu bitwa ba Clotilda, Kansirida, Korodina, Goreti, Dativa, Vestina, Gloriosa, Godereva na Godanse n'andi mazina nk'ayo ngayo. Abantu bafite ayo mazina biba byoroshye cyane rwose ko umuntu wamutereta ukaba wamukuramo umugeni. Bidatinze rero ngiye kukubwira amazina y'abakobwa udashobora kubonamo umugeni, byagorana. Ndetse uwo mukobwa haramutse yanahiye agasanga yabaye pregnancy, ntago rwose ahita tinya kukubwira ati rwose mbabarira tuyikuremo, ndifuza kuba mama nyakwigendera, ntabwo niteguye n'iki ndacyafite time yo kurya isi. Nubona umuntu yitwa Vanessa, ukabona umuntu bita Fiete, ukabona umuntu bita Shani, ukabona utuzina nk'utwo nyine, uzamenye ko uwo muntu atavamo umugeni, aramutse yanahiye yayikuramo akayitaba mama nyakwigendera. Nongera kukwibutsa yuko umukobwa wese ufite iPhone 16, 17, 15 kandi nta kazi agira, ukagerageza kuvuga ngo ugiye kumushaka, ibyo birakureba. Ntuzaza udusakuriza ngo ibiki n'ibiki. Umugeni ni Godereva, Dativa, Godanse, Vestina n'andi mazina nk'ayo ngayo. Mukarubibi Vestina, Mukansanga Godanse, Uwimana Marie Goreti. Abo ni abageni. Mujye mumenya guhitamo abo bantu, kandi akenshi usanga no kuri platform zabo kuri social media bakoresha ayo mazina ariyo baba bakoresha. Abo bantu baba ari abizerwa, babita gute harya mu Kinyarwanda? Mujye munyibutsa ndiye